Mwana wanjye, igira hino nguhanure, enda ngwino nguhe akabando k'iminsi, akazagusindagiza wumva byanze, kamwe uzaraga urubyaro rwawe, cyo ngaho ntega amatwi nkubwire. Urishimira uwo uri we uharanira icyiza, kwifuza kuba nk'uriya ni uburetwa, aho niho amashyari ahera, wihora ushakisha ikosa mu bantu. Shakisha icyiza mu bantu, kamere muntu yaremanywe icyaha, dore uracyari muto wikwibabaza utongana, umunyamwaga ariyanga kandi nyir'umujinya arijinya. Niwiha amahoro nta rubanda uzayakwaka, urakenge cyane umwana w'undi arya areba hanze, kandi mu gutanga icyizere ntukaburirize buri buri. Mwana wanjye, ubwenge bw'iyi si ntibugwira, umunyabwenge nyawe nubaho bwana, akamenya umwanya we mu isi, agahorana inyota yo kumenya ntayagare, urukundo rukamuganza ibyo akoze byose ari urukundo. Uwababaye nyabyo ntatakishwa n'imirabyo, n'inkuba zirasa agashikama rwose, mu kirere serwakira iraza, aho kuyagara agashakisha amababa akomeye. Ibi nkubwiye urabibike kure mwana, iyi si dutijwe ntitinda gutamaza, umunyabwenge nyawe numenya uko babana. Baho nk'ibisiza, baho nk'umuhuza, baho nk'ibiti, baho nk'inyoni z'ikirere. Ibi byose ubwenge bw'iyi si ntibubiranga, isi yagara, isi yatuza, oya rwose isanzure ntihokwa ihora ari isanzure. Ese ntacyo wumvamo mwa? Ko numva bigoyera. Baho nk'amazi, imiraba irakubita ikagenda, ishuheri n'abishimye birikinangura rwose, nyuma yaho amazi agafata umwanya wayo agatuza. Icyavu hasi, umwanda iriya, amazi agasigara ari amazi ateye ubwuzu. Ibi nkubwiye urabibike kure mwana, umunyabwenge nyawe nubaho bwana. Umwana muto ntagira inzika, umwana muto ntahora, umwana muto ntambereka, icyo atakubwiye ntagukinze. Ndababwira ukuri yuko utemera ubwami bw'Imana nk'umwana muto, uwo atazabwinjiramo na hato. Erega ubwo bwami ntiburi kure yawe. Kwizera, kuganduka, kubiba ineza, umunyabwenge nyawe nubaho bwana. Mwana wanjye, amacumu y'inda ntashira igorora, ntukabe kazitereyemo kandi ntukabe n'ikigande, urareba ibikureba ushishikazwe n'ihaho ryiza, ubunyangamugayo nibwo bupfura nyabwo. Ibi nkubwiye urabibike kure mwana, umunyabwenge nyawe nubaho bwana. Umugabo arigira iyo yibuze arapfa. Ntibivuze kwikunda cyangwa ngo ube nyamwigendaho, bisobanuye kwisobanukirwa ukamenya igeno ryawe. Umutima ukubwiza ukuri n'ukurimo mwana, urukundo nyarwo ni ukwihangana, ukamenya ibikomere byawe wumva n'iby'abandi, ukababarira rwose, dore inkovu icitse irushya abavuzi. Ibi nkubwiye urabibike kure mwana, umunyabwenge nyawe nubaho bwana. Mwana wanjye, nakubwira byinshi umpaye umwanya, reka nsubike nkwifuriza inyota nyinshi, inyota yo kumenya rwose wihata gusoma. Munsi y'ijuru nta cy'isi gihishwe, byaranditswe byose, igitabo niyo soko. Dore haraza iminsi aho utazatungwa n'irage rya so, icyo wamenye niwo mutungo nyawo uzakurenza iminsi. Uzaganire n'abakuze wige guca akarongo ku ngingo uzasanga ikurengera, witoze kwiyambaza imbaraga igusumbye, dore ubwenge bw'iyi si ntibugwira. Ibi nkubwiye urabibike kure mwana, umunyabwenge nyawe nubaho bwana. Umusizi usize amasoso yombi uwo rugira yasobetse inganzo itari imigenzo, Nsengimana Sylvestre.